Hello Love and Haters, this is Derek again. Uyu munsi hari umuntu wambajije ikibazo, ngira ngo musubize kandi mwumvireho namwe. Yambajije ngo ese birashoboka yuko watanga urukundo utazi neza kuzarugarurirwa? Ntitukibaza ibibazo bifite igisubizo cyoroshye nk'icyo ngicyo. Reka nkubwire, ntuzigere utanga urukundo ku muntu utazarukugarurira, kubera yuko iteka uyu mutima urava, kandi iyo uvuye kongera kuwukusanya ngo uhinduke umutima muzima biragora. Kandi twibukiranye neza, erega niyo yaba ari telefone, iyo bayifunguye inshuro imwe yonyine ibirangiye. Kanswe umutima wacu ugira urukundo. Guys, tujye dutekereza neza cyane. Niba ubona umuntu muri gukundana, niba ubona umuntu uri kumuha urukundo ntarubonesha ijisho, ntashake kurubona, mwihorera gende. Ibyawe igihe kizagera bize. Hari ikintu abantu bajya bavuga ngiye ntajya nemera, ngo gukunda ni uguhozaho, ngo gukunda ni uguhatiriza, ngo gukunda. No way bro wanjye, ntuzigere uha umuntu urukundo ubizi neza yuko uri kurumuhatira. Reka nkwibire kano kabanga, umuntu muzakundana ntabwo bisaba amashuri menshi, ntabwo bisaba gutetana kwishi, ntabwo bisaba ubwenge bwinshi. Niyo mwahura umunsi umwe gusa, iyo muhuye birikora, ubona ubwe uburyo akureba cyangwa se uburyo umureba biba biri match, kurusha wa muntu uziruka inyuma kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru. Men yagusubiza akagusubiza okay, andabitekerezaho, nzakubwira. Aratekereza iki? Iyo ni kontara agiye gusinya ku buryo bimusaba igihe cyo kubitekerezaho. No way, love is a love. Nimukazana ubwenge muri ibi bintu, nubona umuntu uri kumuha urukundo we narugusubize. Log out bro, log out girl. Kubera yuko men dufite abantu bazadukunda from zero. Nubona umuntu ugukunda akagukundira icyo kintu from zero, kurinda ubaye up, uzibuka icyo kintu. Ntuzigere umwibagirwa. Ubona uko wabonye za nyashi mu muhanda, ubona uko wabonye umukobwa ufite ikimero cyiza, uzibuka uwo muntu. Kubera yuko kubona umuntu w'umutima muri iyi minsi biraruhije. Rero nicyo kintu narinje gusobanura, nta bintu byinshi ndi buvuge hano. Narinje kukubwira ngo wa muntu we rwose wambajije icyo kibazo, ntuzigere utanga urukundo utazagarurirwa, kubera yuko uyu mutima ntabwo bawurepara. Uyu nguyu iyo washwanyaguritse, kongera kwizera, kongera gufata urukundo biwutwara imyaka. Erega reka mbabwire impamvu mwebwe mubishobora, ugakundana n'uyu ugakundana n'uriya, ntabwo urahura n'urukundo rwawe rwa nyarwo. Umunsi mwahuye uwo mutima ukabasha gukunda, n'abo bantu ucira urubanza ngo buriya ni ubugoryi, nawe uzadusobanurira. Kubera yuko love man nicyo kintu cya mbere gikuba umutima, ukagira ngo umutima wawe banawuguze, nawe ubwawe ukagira ngo warawugurishije. Guys, ndacya this Derek again, tujye kwikomereza video zacu vibe into vibe, bang to bang. Abantu mwese munkunda, say on comment section at Derek up, tujye up. Guys, I love you so much, man. Muri iyi minsi I'm in love with you, my fan. I'm in love with you, all of you guys. Uko munkunda nanjye niko mbakunda. Reka tujye duhora turi pull up man, turi hejuru cyane.